Aba baturage baravuga ko bari bamaze igihe babyaza umusaruro iki kibaya cya Mugogo, nyuma yaho nanone mu bihe byashize cyari cyararengewe n'amazi ariko kiza gutunganywa. Abaturage bongera guhinga uko bisanzwe, none ngo muri iyi minsi iki kibaya cyongeye kwibasirwa n'ibiza, nanone cyuzura amazi bituma imyaka abaturage bari barahinzemo yose irengerwa, mu gihe bari bamaze igihe bahinga bakeza nta nkomyi. Mu minsi ishize abaturage bari kuvanamo ibyo kurya bishimye, bakabona amafaranga bagakemura ibibazo by'urugo, mbese ingo zari zongeye kubakika nta kibazo. Hari harimo imyaka, harimo amashu, harimo ibirayi, ibishyimbo, amajeri, mbese muri wese ahinga igico yifa ico agezeho. Ubu ngubu sahizi tuvuge nkanjye urugero, nari mfite imirima y'ibirayi ibiri yeze yujuje amezi atatu yose yiyubitse, amasha aho garigari yiyubitse, ibishyimbo aho byari biri nk'ibingibi nari kubona byose byiyubitse. None sinakubwira ngo hari ubundi buzima. Iminsi isize hari imyaka myiza nta kibazo, amazi imvura itari yagwa, ariko aho imvura iguyiriye amazi yaraje ahita yuzura hose. Bitewe n'uko iki kibaya cyeramo ibihingwa bitandukanye, aba baturage bahafite amasambu baravuga ko bahafataga nk'ikigega cy'ibiribwa, dore ko ngo bahingaga muri iki kibaya bakeza ndetse bagasagurira n'amasoko. Iki ni ikigega cyacupe kuko nta n'ibyo leta yadufasha bindi ngo bitunyure. Nuko twahinga twebwe twahingaga tukarya kandi tugasagura n'amasoko. Iyo kino kibaya cyabaga cheze wasangaga imyaka aribwo bari kuvanga yamanutse. Iki kigega iyo bejeje isoko riragabanyuka, nta isoko rikarumbuka, bakabona ubuhahiro bwiza kandi ahangaha hagemurira n'i Kigali. Aha ni ibirayi byeze n'i Kigali barabimenya, ibigori iyo byeze mbese ahantu hareraga cyane, mbese yo heze igihugu kimenyaga ko hano heze. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko iki kibaya cyakongera gutunganywa nka mbere, hanyuma abaturage bakongera guhinga nk'uko bisanzwe, dore ko ngo mu minsi yashize hari itsinda ry'inkera gutabara ryahakoreshaga imirimo yo gusibura imigende iyobora amazi, ariko ngo nyuma y'aho iyo mirimo ihagaze nibwo nanone iki kibaya cya Mugogo cyongeye kuzura amazi cyangiza imyaka y'abaturage ku bwinshi. Twasaba ubuyobozi ni ukugira ngo bongere bakore ibyo bari barakoze, hanyuma twongere duhinge twongere turye, naho kudufasha ntabwo byaduha, nta wundi bufasha wundi twabona, kuko ubufasha bwa mbere twabona ni ukugira ngo twihingire. Icyo nasaba ubuyobozi, bongere bashyiremo imbaraga, bakoreshe uburyo bari banakoresheje, badutabare aya mazi, barebe ko uburyo bayahereza uruhande rumwe. Uretse ko leta yatuvanaho ikaza bindi kohereza, uzi ko habuzemo abakozi b'ingera gutabara bakoreragamo, ikongera ikabohereza bagakora. Turi gusaba ubufasha yuko abo bantu bakoragamo ba reserve force mwakongera mukabatumaho bakaza bakareba ko badukamiriza kino kibaya. Turasaba ubuyobozi kudukorera ubuvugizi bakazareba iyo y'amazi bayajyana, kuko buri gihe imvura iguye haruzuraga nta kundi kuntu babigenza. Mudukorera ubuvugizi murebe iyo y'amazi bayajyana, nicyo turi kwifuza. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge wa Busogo bwavuze ko bwakoranye inama n'abaturage bafite amasambu muri iki kibaya cya Mugogo, maze bemeranya ko bagiye kwishyira hamwe mu buryo buhoraho bakajya bakora imirimo yo gutunganya iki kibaya, ku buryo ngo muri uku kwezi kwa gatanu imirimo yo kugitunganya izaba yatangiye, nk'uko bisobanurwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ndayambaje Kalima Auguste. Twe twakoranye n'abaturage bahahinga inama dushaka uburyo nabo ubwabo babikora bafashijwe n'akarere kuri ingengo y'imari izajya inyura muri bo, ahubwo nka kominote akaba aribo babikora nk'abantu bahinga n'abandi bashobora kuza kubashaka imirimo. Nta bundi buhanga bundi n'ubundi umutekinisiye wabakoreshaga azakomeza bakoreshe, ariko noneho bikozwe muri kominote kandi baranabyishimiye. Batoye ubahagarariye, batoye perezida, batora n'uhagarariye abahinzi. Ikiriho ni uko bazabikora binyuze muri kominote, nk'uko kominote yari igakora ibintu, haba harimo no gutanga n'imirimo. Hari igihe mwashyizeho cyo kubona imirimo yaba yatangiye muri uku kwezi kwa gatanu, imirimo igiye gutangira. Aba baturage kandi baranavuga ko muri iki kibaya cya Mugogo bari basanzwe bahatuye, ari nako bahahinga bakahabyaza umusaruro nta nkomyi. Gusa nk'uko iminsi yagiye ihita, hagiye hibasirwa n'ibiza bitewe n'amazi aturuka mu misozi ikikije iki kibaya, bituma bari bahatuye bose bimuka, ndetse ngo bamwe bakaba barasenyewe n'ibyo biza. Cyakora ngo mu myaka ishize iki kibaya cyari cyaratunganyijwe, maze abaturage bongera kukibyaza umusaruro, none ngo kuri ubu cyongeye kurengerwa n'amazi. Aba baturage bakaba basaba ko inzego zibishinzwe zabafasha gushaka umuti urambye w'iki kibazo. Gasto Nirembere, BTN TV.
Mu bice bitandukanye mu karere ka Gatsibo usanga hari ahakigaragara ibiraro byangiritse, aho ababituriye bavuga ko akenshi na kenshi ibi biraro biba bihuza imirenge igiye itandukanye, ariko ngo bitewe n'uko biba byarangiritse ugasanga hanini bitwara ubuzima bw'abaturage, abandi ngo bakakomerekera. Ikibazo rero aya mazi adutera ahitanye abantu amaze kugera ku bantu 10 abaturage 10. Icyo kiraro kiratubangamiye, ubundi mbere habaga hari umuhanda akujya urujya rugarama barawica amazi arahuzura, amaze kuzura tuvuga batubwira abayobozi ngo barere ko badukorekera rero barabyanga. Ubu rwose hagwamo abantu utamenye umubare wabo bakanavunagurika, hari n'uwagiye Kanombe yavunagurikemo na n'ubu ego, ko hari n'uwaguyemo kopororira mwihakana ngahasahaye. Tugomba kumuhambisha nk'umudugudu duteranye amafaranga. Abantu baragwamo bakasiga ubuzima, ari abana ari n'abakuze. Hano hantu haguye abantu benshi, hari abavunitse gize amahirwe ntapfe yabaye ikimuga. Urumva ubumuga bw'iteka ryose, barapfa cyane ntagare n'umwe uguye magapfa. Abavunitse bacika amaguru n'ubu hari abakigari Kanombe, abandi ni ibimuga biraho bikururuka bizize iki kiraro. N'ubu kugeza ubu ngubu bwaye amazi yuzuye, urakandagira ku kiraro kikakujyana. N'ubu ngubu hari buze kugira abana bagwamo cyangwa n'abacika amaguru nk'uko dusanzwe tumera, kandi tubivuga buri gihe n'abantu b'inkomere bakomerekera kuri ibi biraro, n'abana bagwa mu mazi ubudasiba babibona buri munsi ariko nta kintu babyongeraho. Izindi mbogamizi zitandukanye bakunda guterwa n'ibi biraro, bavuga ko ngo batabasha kuba bagera ku bikorwa remezo bitandukanye birimo amashuri ndetse n'ibitaro, bitewe n'uko ngo kuhagera usanga bibasaba kwambuka. Kugira ngo tuhambuke dutanga amafaranga 200 baduteruye. Ubwo rero iyo utanze amafaranga 200 wari ugiye gushaka ibyo by'abana, urumva ibyo wari bwahahe biba bigendeyemo. Urabona nk'uhuye n'umurwayi umuhanda warangiritse gutya, ukajya kumuzengurukana umujyanye kwa muganga, ugerayo yarembye kandi hano hari inzira ya hafi kugira ngo umuntu ahite yihuta. Ku bufatanye n'abafatanyabikorwa, ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo batangaza ko hari inyigo yamaze gukorwa y'ibiraro bigiye kuzubakwa, ndetse ngo hamwe na hamwe mu bice bitandukanye hakazubakwa ibiraro biciye hejuru mu kirere, nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jean Leonari. Rero nabwo dufite ingamba zo gukomeza gukorana n'abafatanyabikorwa bacu, hari n'abo turimo tuganira nabo kugira ngo badufashe kubaka biriya biraro, kuko bafitemo ubunararibonye kandi bunganira n'ubuyobozi n'akarere. Hari porosantaje dutanga nabo bakagira iyo batanga, hariyo bita digital prosperity idufasha kugira ngo tuzubake ibiraro. Mu biganiro harimo harakorwa inyigo ku buryo hari ibiraro bizubaka umwaka utaha, dufatanye nabo. Bizera ko hari imisozi miremire isaba ko abaturage bakora ingendo umusozi bajya ku wundi badakombye guca hasi byatworohera. Nabyo rero hari gahunda dufite, kandi twizera ko umwaka utaha hari ikizakorwa ufatanye n'abafatanyabikorwa bacu. Iyo ugeze aho ibi biraro byangiritse usanga ababituriye bavuga ko abashize igihe kinini byarangiritse, ndetse ngo n'inzego zibishinzwe zaragiye zihagera, ariko bakibaza impamvu nta gikorwa, nyamara ibi biraro ngo biba bikomeje gutwara ubuzima bw'abaturage. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Yose araboneka ikizenga imibu itatumaze. Imibu? Yatumaze. Iki kibazo ubuyobozi burakizi se? Utakimenya se ari amajenerali ari abaki bose ntibivuriza muri Ndenge? Aba ni bamwe mu baturage baturiye ndetse banivuriza ku bitaro bya Ndengera Paul Clinique biherereye muri aka karere ka Rubavu, aho bino bitaro bifatwa nk'ibitaro bikomeye muri uyu mujyi. Kugeza kuri ubu, nyuma y'aho akarere gafashe umwanzuro wo gukora imihanda yo mu makaritsiye mu rwego rwo kugira umujyi ukeye, abaturage bavuga ko bababajwe bikomeye n'uko hirengagijwe uyu muhanda ujya kuri bino bitaro, ku buryo ngo abarwayi kugira ngo bagereyo bibagora, ndetse ngo imvura yaguye uyu muhanda watawemo hagati usigarana ibizenga by'amazi kuri ubu ngubu anuka, ndetse hakaba hari n'imibu myinshi. Ibyo abaturage baheraho batabaza bagasaba ko ubuyobozi bw'akarere butakagombye kurenza ingoyi kino kibazo. Ariko mu by'ukuri hano kubera ko hari ibitaro bimeze nk'ukuntu bikora n'umuhanda wakwiye gukorwa tu, ndabona umugenzi imodoka irazana umugenzi yaturuka ino hirya yagera hari ukubona igeze muri kiriya kibondo gutambuka, akaba ari ikibazo. Bagira ikibazo cyane, ariko ubwacu iyo tubazanye hari ukuntu ubona nk'umugore atwite wamuzana nka hano areba ahantu hakikira ukubona hateye ikibazo. Ariko bino bizi bya hano rwose byo ntabwo bikorera imbere y'ibitaro nk'ibi ngibi. Byaba byiza
baze badufashije uno muhanda kuva haragera hara bakawukora kuko nubundi urabona ni hagufi cyane bari bakwiye kuwakora bikarangirana kugira ngo niba dutwaye n'abantu kwa muganga bataza kugira ikibazo byaba ari byiza babikoze ubuyobozi bw'akarere rero bwarebye gukoresha uriya muhanda kandi ukabuze ko no bitaro birazwi no ku rwego rw'igihugu rwagombye yenda kubaza yenda no muri ministeri zindi cyangwa se bukabazana ndengera nawe yagenda akaba hari ubundi ari kindi yakora urabona hari ibidendezi ucishamo igare rigafatwa wanyuze amakamo tukagahera mu byondo urumva ni ikibazo gikomeye cyane aho bawukoze byaba ari byiza kugarukira hariya epfo ntabwo byaba ari byiza icyo kibazo cyo cy'abadamu bagera hano kwa muganga bagarukiriza hariya bagakandagira mu byondo urumva byaba ari ikibazo bagomba gukora bakageza hano ku bitaro na hanyuma nabo bakajya bagerayo neza urebye akarere ndabushaka gafite kugira ngo kadufashe kugira ngo umuhanda uve aho ugeze ugere ku bitaro kandi uri kubona ubuyobozi bwose buhakorewe murasaba iki kubwira iyo dusaba cyane cyane niko akarere kacu Karubavu kadufashe kugira ngo uyu muhanda uturuke ku kagari uturuke ku muhanda munini wa Karukogo ugere ku bitaro bya Ndengera kuko ibi bitaro bya Ndengera birazwi mu gihugu hose n'ibitaro bivugwaho n'igihugu cyose n'abakozi ba leta kuko n'ibitaro bikomeye birazwi ubu hano kuhageze imvura itaragwa ubundi imvura yaguye hano ndi wahagera ndari imodoka yahaca na gato kirakomeye cyane kiratubangamiye twese ngabaturanye bahano n'imibu uziga ngo imibu igaragare imbere y'ibitaro ari mu mbande ari mu rundi ruhande ari iburyo ari imoso n'inyuma hose hazengurutse basanga hose ari bizenga by'amazi kandi ibitaro bizwi ubuyobozi buzi iki kibazo se ubuyobozi burakiza ariko ndagishyiraho umwe ntago ari bwo bwa mbere iyi nkuru ikozwe mu itangazamakuru umuyobozi w'aka karere ka Rubavu akiri Kamboga Defense yari yadutangarije ko mu gihe cya vuba uyu muhanda nawo uri ku rutonde rw'igomba gukorwa ari nacyo cyatumye dusubirayo dusanga nta kigeze gikorwa habe na mba ibi byatumye tuvugana ku murongo wa telefone na Nzabonimpa umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere ari nawe ufite ibi mu nshingano mu ijwi rye adusubiza agira ati ngira ngo hari gahunda ihoraho buri mwaka yo gukora imihanda uyu mwaka nabwo dufite imihanda ibirometero birimo kubakwa byaratangajwe ndetse turi hafi no kugera ku musozo w'iyi gahunda icyiciro cya gatatu cyo kubaka imihanda mu mijyi y'umwanira Kigali ahatara mu nyigo y'uyu mwaka twakoraga imihanda turizera neza ko mu mwaka utaha imihanda igenda ugenda urangira ugahereza undi nawe ibyo byose tuhafite ku mutima cyane ko hagana kuri ku kigo gifitiye abaturage akamaro kibahereza serivisi z'ubuzima nubwo bamwe mu baturage birinze kugira icyo badutangariza ngo kubw'impamvu z'umutekano wabo badutangarije ko iki kibazo nubwo ubuyobozi bugisubiza butya ngo uyu muhanda udashobora kuzakorwa ngo keretse ubuyobozi bw'ibitaro bya Ndengera aribwo bwegereye bamwe mu bafite ibi mu nshingano bukagira icyo butanga ari nacyo bashingiraho bavuga ko indi mihanda yakozwe yugasirwamo hagati nk'ibyo babone nk'ikimenyetso simusiga cyo gushaka indonke kugira ngo babashe gukora uyu muhanda ubwo ubuyobozi bw'aka karere buragira icyo bukora uyu muhanda ukaba wakorwa abagana ibi bitaro bakagenda batuje batekanye bisanzuye tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Rubavu Ndindahiro Valence Papi.